Igitondo cyiza kuri mwese, reka mbabwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Reka namabwire ko ari byiza gusoma Bibiliya wowe n'umuryango wawe, kuko Bibiliya ari igitabo gikomeye cyane cy'intwaro yacu dukwiye kwitwaza nk'abakristo. Uyu munsi turaza gusoma igitabo cy'Itangiriro igice cya 25 kigizwe n'imirongo 34. Iki gitabo kandi gifite umutwe ugira uti urubyaro rwa Ketura. Aburahamu arongora undi mugore witwa Ketura, babyarana Zimurani na Yokishani na Medani na Midiyani na Yishibaki na Shoa. Umurongo wa gatatu, Yokishani yabyaye Sheba na Dedani. Bene Dedani ni Abashuri n'Abeletushi n'Abaleyumi. Umurongo wa kane, bene Midiyani ni Efa na Eferi na Enoki na Abida na Eluda. Abo bose ni urubyaro rwa Ketura. Umurongo wa gatanu, Aburahamu yahaye Isaka ibye byose, ariko abana b'inshoreke Aburahamu yari afite abaha impano akiriho, arabohereza ngo batandukane na Isaka umwana we, bagende berekeje iburasirazuba, bajye mu gihugu cy'iburasirazuba. Urupfu rwa Aburahamu. Umurongo wa karindwi, iminsi Aburahamu yaramye ni imyaka 175. Umurongo wa munane, Aburahamu ageze mu zabukuru, aramye imyaka myinshi, umwuka urahera, apfa ashaje neza, asanga bene wabo. Umurongo wa 9, abana be Isaka na Ishumayeli bamuhamba muri bwa buvumo bw'Imakipera buri mu isambu ya Efuroni mwene Sohari umuheti iri imbere y'Imamure. Umurongo wa 10, niyo samba Aburahamu yaguze n'Abaheti, ariho bahambye Aburahamu na Sara umugore we. 11, Aburahamu amaze gupfa, Imana iha umugisha Isaka umwana we. Isaka yari atuye hafi ya rya riba ryitwa Lahayiroyi. Urubyaro rwa Ishumayeli. 12, uru ni rwo rubyaro rwa Ishumayeli umwana wa Aburahamu, uwo Hagari umwe Munyagiputakazi umuja wa Sara yabyaranye na Aburahamu. 13, uko niko abana ba Ishumayeli bitwaga nk'uko amazina yabo ari, nk'uko babyaranye. Imfura ya Ishumayeli ni Nebayoti, hakurikiraho Kedari na Adiberi na Mibusamu. 14, na Mishuma na Duma na Masa. 15, na Hadadi na Tema na Yetura na Fishi na Kedema. 16, abo nibo ba Ishumayeli, ayo niyo mazina yabo nk'uko imidugudu yabo iri, nk'uko ingo zabo ziri, n'abatware 12 nk'uko amoko yabo ari. 17, imyaka Ishumayeli yaramye ni 137. Umwuka urahera, arapfa asanga bene wabo. 18, bahera i Havira batura, bageza Ishuri iri imbere ya Egiputa aherekeye Ashuri. Yaratuye imbere ya bene se bose. Kuvuka kwa Esawu na Yakobo. Esawu na Yakobo bakomotse kuri Isaka. 19, uru ni urubyaro rwa Isaka umwana wa Aburahamu. Aburahamu yabyaye Isaka. Isaka yari amaze imyaka 40 avutse ubwo yarongoraga Rebeka mwene Betuweli umwaramu w'Ipadanaramu, mushiki wa Labani umwaramu. 21, Isaka yingingira umugore w'Uwiteka kuko yari ingumba. Uwiteka yemera kwinginga kwe, Rebeka umugore we asama inda. 22, abana bakinanira mu nda ye, aribaza ati ubwo bimeze bityo, ibi bimbereyeho iki? Aragenda ajya kubaza Uwiteka. 23, aramubaza ati inda yawe irimo amahanga abiri, amoko abiri azatandukana ahereye igihe azavira mu mara yawe. Ubwoko bumwe buzarusha ubundi amaboko, umukuru azaba umugaragu w'umuto. 24, maze igihe cyo kubyara kwe gisohoye, zari impanga mu nda ye. 25, gakura avuka tukura ari cyoya nk'umwenda w'ubwoya, bamwita Esawu. 26, hakurikiraho gato afasha agatsinsino ka Esawu, bamwita Yakobo. Kandi Isaka yari amaze imyaka 60 avutse ubwo Rebeka yababyaraga. Esawu aguza Yakobo ubutware bwe. 27, abo bahungu barakura, Esawu aba umuhigi w'umuhanga w'umunyeshyamba, Yakobo we yari umunyamahane make yabaga mu mahema. 28, maze Isaka yakundiraga Esawu kuko yajyaga arya ku muhigo, Rebeka we yakundaga Yakobo. 29, bukeye Yakobo ateka imboga, Esawu arinjira avuye mu ishyamba akoza. 30, Esawu abwira Yakobo ati ndakwinginze ngaburira ku bitukura utetse, kuri ibyo bitukura byawe kuko nkoza, nicyo cyatumye yitwa Edomu. 31, Yakobo aramusubiza ati keretse twagura ubutware bwawe uyu munsi. 32, Esawu aramusubiza ati ubuse ko ngiye gupfa, ubwo butware bumariye iki? 33, Yakobo aramubwira ati
ararahira uyu munsi, aramurahira agurisha Yakobo ubutware bwe. 34 Yakobo aha Esawu umutsima n'ibishyimbo yatetse, ararya aranywa, arahaguruka yigendera. Uku niko Esawu yasuzuguye ubutware bwiwe. Iki ni igice cya 25. Reka tubabwire ngo umunsi mwiza kandi Imana yirirwane namwe.